karate ariko batera nkunga ni bake cyane ese iyi ndwara mu buniza izakira gute mubona ibi bintu bizarangira gute kuko iri ni rushanwa mpuzamahanga ariko amakampuni atandukanye sinzi niba batabyumva neza cyangwa se sinzi niba ari ama federation atabasha gukora approche ngo abagereho bimeze bite muri rusange wowe opinion yawe ubona ari iki kibitera icyo nabivugaho nabivuga ku aspects ebyiri ya mbere as a businessman I'm a businessman myself and then I'm a sportsman at the same time no kuvuga nshobora kubirebera kuri angles zombi ikintu cya mbere navuga it's a market factor no kuvuga ngo abagira amafaranga abatanga amafaranga bavana iyihe nyungu mu gutera inkunga imikino yacu na karate nicyo kibazo cya mbere ugomba kwibaza no kuvuga ngo nashyikira karate visibility ye iraba ari iyihe arabivanamo uwihe musaruro nkatwe ino sport yacu ya karate navuga ko twaturutse aho twaturutse ni kure cyane twagenze inzira ndende tuvuye muri ka siporo basuzuguraga batahaga agaciro ariko ubu abantu benshi mu Banyarwanda ndetse no mu bashinze siporo batangiye kugenda babona ko hari ibyo dushobora kugeraho buhoro buhoro twibwira ko uko abantu bazajya babona ko umukino wacu ufite agaciro ariko visibility izagenda yiyongera abangira amafaranga bakeneye kumenyekanisha ibintu byabo n'ibikorwa byabo bakaba bazi ko nibashyigira karate irimo icyo live kuri television nka gutya ibonekaga mu bihugu 53 bya Afurika bakaba bumva ko ari opportunity yuko products zabo zagaragara iyo na aspect imwe bo ikindi nta reka kukubwira kuko niko ngitekereza we have a small economy no kuvuga ngo economy yacu ni ntoya abaterankunga bari limited usanga hari za sport batangiye gutera inkunga bikaba bidashoboka ko abo ngabo bake batanga support badutera inkunga twese no kuvuga mu magambo make uko karate izagenda yiha agaciro niko baterankunga bazagenda baza it's a question of time ndakubwiye nitwogera gukorera andi marushanwa nk'ahangaha ntago bizaba bimeze nk'uko bireba uyu munsi kwezi mu gusoza kugira ngo wenda nawe ubashe gukurikirana irushanwa dore ko tayari ntungane espoir arimo akina nagira ngo nkubaze u Rwanda abasifuzi dufite ku rwego mpuzamahanga abasifuzi bari ku rwego mpuzamahanga ni bake cyane ese mutekereza iki kuri ngo muzamure nivo y'abasifuzi kuko nabo ni bamwe mu bashobora kuzatuma umukino urushaho kugenda itera imbere ibyo nibyo ubyuvuga nibyo dufite ikibazo gikomeye cy'abasifuzi kuko kugeza ubu ngubu dufite umusifuzi umwe gusa mu rwego mpuzamahanga navuga rero ntago bihagije tugomba guforoma abandi basifuzi ariko nabyo ni byo navugaga ku bijyana n'amikoro kwiga no kubona karifikasiyo za karate birahenda kwiga byo wenda ntibihenda ariko gukora bino bizamiyo bisaba amafaranga rimwe na rimwe abanyeshuri bacu bajya babura tukibwira ko wenda ubwizo muwayo nahoze mvuga nituzibona tukazihabwa ko tuzashobora kwenuraringa abarefarizi benshi bigatuma wenda andi marushanwa nk'aya ngaya yabaye uzasanga harimo abasifuzi b'abanyarwanda benshi barenga abo dufite ubu ngubu murakoze cyane murakoze rero namwe murakoze rero akaba ari perezida w'ishyirahamwe ry'umukino wa karate mu Rwanda arakoze cyane ku bisobanuro aduhaye ahangaha musore ntungane mu bakinnyi barimo bazamuka neza bafite nivo nziza bagiye bigaragaza mu mikino yabanje umwana rwose bigaragara ko
ashora kuzavamo umukinyi mwiza numwe mu bakinyi batanga ikizere batanga ikizere ashora kuzavamo umukinyiza ariko iyi match uko bigaragara ko umukino ugeze ahangaha wenda president utari wanagenda reka rwongere unambire urabona ute aba basore barimo bakinanga kuko barasa naho kwatakana biracyari ikibazo buru mu gihe asigaye amasegonda make ni match ubona ko iri mu imibare myinshi bano bakinye bombi bafite experience ntawe ushimo gushuka undi agatire nka buriya bose bahawe avertisement ko bose ntawe urinda kwataka ariko urabona uwacu n'utsinze kubera ko niwe wakoze amakosa makeya tumutsinze kubera ko yakoze amakosa yanga kwataka akaba bagiye bamuhana kenshi turatsinze rero uyu mwana ntungane espoir n'espoir koko tumufitemo icyizere amaze igihe yitwara neza kandi bigaragara ko ari ku murongo ari mu bo twizeye cyane.